مشوم بابا هون انا وما زنيزا
kukache ukajira kukaje si na ukavuma ibifaru by'intambara intege z'intambara byahagwa aganga kumukiranutsi kakarindwa umugaragaro wasenge mugasamba ukararu yise gutabazi isobanura ibyawe kandi abantu bari babisobanyije isibanganye urwobo bari bagucukuriye abari bakugose bagakorwa n'ikimwaro kuko imani ngaratete ikakugeza mu masezerano amasezerano imana iyo amaze kuyahabwa uyu se mugiye kwizera kuko yanabaza yeraza nibimenyetso byasibanganye aracyari wo gutabarwa akagenzi kareti nubwo kakame burya imana dusenga n'imana inyangamugayo ifite inzira zirenga igihumbi kareti nikama humurize rifati hari ubutabazi izajya igenda iducira kandi kayira izaca kandi kayira izaca kandi kayira izaca kandi kayira muri za nzira zirenga igihumbi izaca kandi kayira izaca kandi kayira izaca kandi kayira
Yeah.
Gituma uhora ubabaye gituma uhora numubabaro nta muntu utakigira
kandi ukaba utakibwira abantu kikaba kitagaragarira umuntu wowe ukaba ugifite ariko Imana igihagurutswa no kuvana abantu mu bintu bituma bahora bababara nibyo Dawidi yavuze ngo kubwo kunyagwa k'umunyamibabaro kubwo gusuzuma umutima k'umukene none ahadahagurutse ndashyira mu mahoro uwo bacurira ingoni ndashyira mu mahoro uwo batega imitego ndashyira mu mahoro uwo bahora bavuga ngo uriya azapfa ndashyira mu mahoro uwo bavuga ngo uriya ntacyo azimarira haleluya ndashyira mu mahoro uwo bavuga ngo uriya ntazabyara ndashyira mu mahoro bavuga ngo uriya ntazubaka ndashyira mu mahoro bavuga ngo uriya ntazakira ndashyira mu mahoro bavuga ngo uriya ntaziga Imana ihagurutse no gukuraho ibintu bituma duhora tubabaye iruhande rwawe dusenga Imana dushima Imana ariko reka mbabwira akandi kantu muvuge ngo amen amen imbere y'Imana turi isanzure mwene data Joel agiye gukurikiraho dusengere ibintu duhagaze tubyumve duhagaze ariko mujye musaba ijambo ry'Imana muhagaze turaryakira duhagaze kuko bavuze ko ari ugutufata akahunga se twatonda umurongo amasaha agashya dutegereje akahunga cyangwa impundu reka twumve n'ijambo ry'Imana ubundi dusengere rimwe ijambo nari mfite nirivuga ngo uyu mwaka Imana ihaguruke ihagurutswe no gukuraho ikintu gituma tutagira ibyishimo gituma tutagira amahoro ihagurutswe no gukuraho ikintu gituma duhora tubabaye duhora duhekenya amenyo duhora twijimye duhorana imishiha hari abantu bahorana imishiha wamusuza akakwikirazanya umushiha yanarya akaryama umushiha yaganira akaganira afite umushiha Imana idukurireho ikintu haleluya Imana ituvanire ikintu idutereke mu mahoro muri uyu mwaka tujye duhora turimba zamo n'ibimbano by'umwuka wera bivuga ngo ubwo umwami Yesu ankunda nta mahoro nubwo haza ibyago byinshi nta mahoro no mu byago nzagira gute nzaririmba nk'uko muri bizo ngo niba kubaza ngo kuki wuzuye amahoro jyewe ngo ni Yesu wangiriye neza mwaka ngo amera Yesu yangiriye neza reka twakire mukozi w'Imana Joel naza tutaramwakira arakomeza n'ubundi ariko aze kutuzamura kino cyifuzo kubera ko Imana hari ikintu gituma tutajya abandi bari hari ikintu gituma tudahahira abandi bahahije noneho dukeneye ko Imana natwe adukiza umubabaro urugero natekereje ndavuganye nk'abana ba pasiteri twebwe usanga iteka n'iteka iminsi mikuru iyiho rigera ni pasiteri tuba tureba tuza kurira noheri we ubunani tukarya bagakora ibishoboka byose ariko hari abo hari abakiga babibwe natwe tumaze gukura dukeneye yuko Imana yadukiza umubabaro noneho twarangiza natwe ikazaturemera ubuzima buzima ikindi natwe ikazadukorera ubukwe nk'uko yabukoreye pasiteri n'abandi noneho nicyo cyifuzo dukeneye yuko natwe Imana idutuza mu mahoro bakazasezeranaziravuze ngo kiliziya yakuyeho kirazira kandi byacu ntabwo tubitondeka ngo ntitutabikora gutya baratubwira ngo tuyinywishe gahunda tugiye kubanza tuzamura iki cyifuzo dushikamye urumva buri wese yashinze ivi kukimubabaza muvuge ngo amina baravuga ngo nta nyanda kukayibabaje nta nyanda kukayiteye agahinda buri wese agiteye ibabwira ngo ma ngiki kintu gituma ntishimye ngiki kintu gituma mpora mbabaye ngiki kintu gituma mpora mpekenya amenyo uburiyeho iki kintu nanjye njyanye njya mu iteraniro ry'abantu nishimye muri kumwe muhagaze muri nk'abantu nk'icumi ukabona bafashe invitation ngo mfite ubukwe ngo ni kuri cumi n'eshanu akaguhereza invitation undi akamukurura mu ntoki ngo nawe uzaze kandi invitation akazitwaye hehe mu gakapu akagusimbuka ariko ngo nawe uzaze uyamuhaye invitation wowe ngo nawe uzaze ese wayiguhereje byakwanga ariko ayiguhereje ntacyo wamutwerera ntacyo ariko Imana idukurireho icyo kintu gituma abantu batubona muri iyo sura wari wajya mu kukicara ngo hagurukaga inyanya niyo ba runaka bagasigaza inyanya niyo abantu batazi ko bari bunaze aho batari runaka ashobora kuza runaka nawe ashobora kuza ubukwe bukarinda burangira ba bandi bataje imyanya yabo igihari byakozwe n'intumwa igice cya mbere umurongo w'umunani hariho ngo icyakora muzahabwa imbaraga umwuka wera n'abamamukira kandi muzaba abagabo bo kumpamya i Yerusalemu n'i Yudaya yose n'i Samariya no kugeza ku mpera y'isi amen mwakire neza ijambo ry'iki ry'Imana
ngiye kuvuga ibintu bitatu ubundi dusenge nasobanukiwe neza yuko ngo gusenga k'umukiranutsi ngo kujya kugira umumaro ngo yasenga n'ikirata umwere ngo gusenga k'umukiranutsi ni nako konyine kujya kuzamuka ku Mana kukabasha kugira umumaro kukabasha guhindura ikintu cyari cyanze guhinduka ni umuntu w'ikirata umukiranutsi ndavuga ku kintu bita umwuka wera ari naho mwene data amaze gusoma ngo nona imana ihaguruke ize kudushirira mu mahoro ibintu byarimo bitubuze ikintu bita amahoro uyu mwuka wera umwuka wera niwo ngiye kuvugaho uyu mwuka wera afite ubushobozi bwo kubasha kurwanira umuntu sema amen akabasha kumushyira mu mahoro mwuka wera arwanirira umuntu yego akamushyira mu mahoro ku buryo umuntu barurimo bamucurira imbaga bamucurira imigambi mibi mwuka wera neza akabasha kumushyira mu mahoro mwavugiye na mwe mwavugiye na mwe amubyereka mu mahoro iri ni ijambo rya mbere uyu mwuka wera akora uyu mwuka wera byakozwe n'intumwa yadusoma igice cya mirongo wa mbere iravuze ngo icyo akora ngo musange imbaraga ngo umwuka wera agiye afite natumanukira avuga ijambo rikomeye ikintu umwuka wera akora aravuga ngo icyo akora ngo ntabwo musaba abagabo bo kumamya iyo musaba n'iyo umwana ngo ni samariya ngo no kugera ku mpera y'isi haleluya haleluya ijambo rya kane uyu mwuka we ngo iyaje ngo abashe kutwemeza ngo ibintu by'ibyaha byacu ntabyumvise uyu mwuka we yesu yasize avuga ngo ndagiye ariko simba asize nk'impfu hagati nzaboherereza umufasha ari wo mwuka wera iyaje rero ngatwemeza ikintu cy'icyaha waba yakoze no mu myaka icumi mwuka wera yaza akakinyemeza nawe akakikwemeza si byo yego iki kintu ni ikintu mwuka wera akora icya gatatu tugiye gusenga uyu mwuka wera ikintu akora abasha no guhata guhata murabiza araguhata akamuhata akavuga ati ndaguhase yego njya kwa pasite yego akamuhata akakubwira ati ngenda aho ziriya modoka mwuka wera ikintu nacyo ashinzwe abasha kuduhata haleluya haleluya uyu mwuka wera rero ndawubakiye mwibiri na makumyabiri na kane na gatatu imana itwambike izi mbaraga zo kubasha guhamya aho tutarangije ibiri na makumyabiri na kane ibiri na makumyabiri na gatatu imana itwambike izi mbaraga kugira ngo tuzabashe guhamya ahantu tutigeze duhamya mwakire neza ijambo ry'imana numva ari aho ngaho umwuka wera agenda atugerereyo reka mbabwire akantu mwibagiwe umwuka wera dusoze umuyobozi simuvange ikintu gikomeye mwirengagiza ku mwuka wera benshi badakunda kuvuga ariko kiri cyo cyamuzanye umwuka wera ni maneko imaneko icyo abantu benshi bakunda gusa maneko ku rwego rw'isi nirwo rwego rukonsoma amafaranga menshi kuri buri gihugu uyu mwuka wera nka maneko rero aragenda akajya mu nteko z'abicanyi baguteza bati donati tuzamuteka ahangaha tugenda ajya dore umwuka wera akamusanga mu masengesho akamusanga ejo uzajya i kigali ariko ntuzagende n'iya saa tatu uzagende n'iya saa kumi yehuyeyo mugaragira nsanga bagucurira iki ibijyanye bakabageza aho ugomba kunyura bakagutegereza bakakubura umwuka yakuburiye umwuka wera azazaho umwuka wera ni umunyamabanga w'imana hari igihe imana itugambirira ho ibintu ariko ntibitubwire
mbwire umwuka wera agahita ajyayo akabumbura amadosiye y'Imana agahita abantu bakagusanga ugiye gupfa agati ntugipfuye nguyeyo umva uko Imana ivuze ku buzima bwawe haleluya uko Imana ivuze ku buzima bwawe mukora Imana uribuka intambara z'abasiriya n'abasamariya umwuka wera mutubwire mane ko turimo ujya kubikora inama twamara gukora inama ugaca babimenye umuntu ati reka da ntabwo dukora inama ahubwo hari umuntu w'Imana ufite umwuka w'Imana amenya ibyabereye ahawe amenya ibyabereye ahawe umwuka w'Imana umwuka w'Imana mugende mujye kumufata kubina kujya kumufata yarimenye arisinzi abadafite amaso nka gihanze basohotse babona amagare baza kuvuga ngo barapfuye ariko ufite ubwoba ntabwo dupfa ufite icyo kibazo mwuka wera mwuka wera atira tuzanira mwuka wera tuzanira mukuru mwuka wera tuzanira atere mwuka wera